هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. Ibi ni ibiremwa bya Allahu Nyagasani, ngaho nimunyereke iby'ibitari we byaremye, ahubwo ababangikanyamana bari mu buyobe bugaragara. Ibiremwa 12 bihambaye bya Allahu Nyagasani. Ibiremwa 12 bihambaye bya Allahu Nyagasani. Ibiremwa 12 bihambaye bya Allahu Nyagasani. Amahoro y'Imana, impuhwe ndetse n'imigisha byayo bibane namwe. Bavandimwe nshuti bakunzi b'inyigisho z'idini ya Isilamu, twongeye kwishimira kubana namwe muri aka kanya, aho tugiye kurebera hamwe ibiremwa 12 bihambaye bya Allahu Nyagasani. Nyagasani aragira ati: هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. Ibi ni ibiremwa bya Allahu Nyagasani, ngaho nimunyereke iby'ibitari we byaremye, ahubwo ababangikanyamana bari mu buyobe bugaragara. بسم الله الرحمن الرحيم Ku izina rya Allahu Nyirimpuhwe Nyirimbabazi. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Ibiri mu birere n'ibiri ku isi bisingiza Allahu, kandi niwe nyiricyubahiro bihebuje nyir'ubugenge buhambaye. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Ubwami bw'ibirere n'ubw'isi n'ubwe, niwe utanga ubuzima n'urupfu, kandi niwe ufite ubushobozi bwa buri kintu. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. Niwe ntangiriro akaba n'iherezo, uwigaragaza akoresheje ibitangaza n'ibimenyetso bye, ndetse akaba n'utagaragara imbere y'amaso y'ibiremwa bye, kandi niwe mumenyi uhebuje wa buri kintu. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. Niwe ntangiriro akaba n'iherezo, uwigaragaza akoresheje ibitangaza n'ibimenyetso bye, ndetse akaba n'utagaragara imbere y'amaso y'ibiremwa bye, kandi niwe mumenyi uhebuje wa buri kintu. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. Niwe ntangiriro akaba n'iherezo, uwigaragaza akoresheje ibitangaza n'ibimenyetso bye, ndetse akaba n'utagaragara imbere y'amaso y'ibiremwa bye, kandi niwe mumenyi uhebuje wa buri kintu. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu, mu isura ya 57, umurongo wa mbere kugeza ku wa 3. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. Allahu ni umuremyi wa buri kintu, kandi ni nawe muhagararizi wa buri kintu.
ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 39 umurongo wa 62. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allahu ni umuremyi wa buri kintu kandi ni nawe muhagararizi wa buri kintu. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 39 umurongo wa 62. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allahu ni umuremyi wa buri kintu kandi ni nawe muhagararizi wa buri kintu. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 39 umurongo wa 62. قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. Vuga yewe Muhammad uti ninde nyagasani w'ibirere n'isi? Vuga uti ni Allahu. Vuga uti none se kuki mwishyiriraho abarinzi batari we, batagira icyiza bimarira cyangwa ngo bagire ikibibikiza? Vuga uti ese utabona ahwanye n'ubona, cyangwa se umwijima n'urumuri ni bimwe? Cyangwa se abantu babangikanya Allahu n'ibigirwamana bibwira ko byaremye nk'uko Allahu yaremye, ku buryo iby'Imana yaremye n'iby'ibyo bigirwamana byaremye bibatera urujijo kubera ko bisa? Vuga uti Allahu ni umuremyi wa buri kintu kandi ni umwe rukumbi, niwe munyembaraga z'ikirenga. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. Vuga uti Allahu ni umuremyi wa buri kintu kandi ni umwe rukumbi, niwe munyembaraga z'ikirenga. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. Vuga uti Allahu ni umuremyi wa buri kintu kandi ni umwe rukumbi, niwe munyembaraga z'ikirenga. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 13 umurongo wa 16. Injiji ku isi ni ababangikanya Imana n'ibiremwa byayo, cyangwa ba bandi badaha Imana icyubahiro ikwiye. Injiji ku isi ni ababangikanya Imana n'ibiremwa byayo, cyangwa ba bandi badaha Imana icyubahiro ikwiye. Nyagasani aragira ati قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون.
vuga yewe Muhammad uti ese ibitari Allahu nyagasani nibyo muntegeka kugaragira yemwe mwanjiji mwe قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون vuga yewe Muhammad uti ese ibitari Allahu nyagasani nibyo muntegeka kugaragira yemwe mwanjiji mwe قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون vuga yewe Muhammad uti ese ibitari Allahu nyagasani nibyo muntegeka kugaragira yemwe mwanjiji mwe ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين kandi rwose wahishuriwe wowe Muhammad nk'uko intumwa zakubanjirije zahishuriwe ko nuramuka ubangikanyije Allahu nyagasani wawe ibikorwa byawe byose bizaba imfabusa kandi nta kabuza uzaba mu banyagihombo بل الله فاعبد وكن من الشاكرين ahubwo Allahu wenyine uba ari we ugaragira kandi ube mu bashimira amahoro y'Imana impuhwe ndetse n'imigisha byayo bibane namwe bavandimwe nshuti bakunzi b'inyigisho z'idini ya Isilamu twongeye kwishimira kubana namwe muri aka kanya aho tugiye kurebera hamwe ibiremwa 12 bihambaye bya Allahu nyagasani nyagasani aragira ati هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين ibi ni ibiremwa bya Allahu nyagasani ngaho nimunyereke iby'ibitari we byaremye ahubwo ababangikanyamana bari mu buyobe bugaragara هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين ibi ni ibiremwa bya Allahu nyagasani ngaho nimunyereke iby'ibitari we byaremye ahubwo ababangikanyamana bari mu buyobe bugaragara هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين ibi ni ibiremwa bya Allahu nyagasani ngaho nimunyereke iby'ibitari we byaremye ahubwo ababangikanyamana bari mu buyobe bugaragara ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 31
umurongo wa 11. Ibiremwa 12 bihambaye bya Allahu Nyagasani. Menya kandi usobanukirwe ibiremwa 12 bihambaye kandi bitangaje bya Allahu Nyagasani. Ikiremwa cya mbere ni ikaramu n'urubaho. Nyagasani aragira ati: Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami wama yasturun. None ndahiye ikaramu n'iby'abamarayika n'abantu bandika. Nun wal qalami wama yasturun. None ndahiye ikaramu n'iby'abamarayika n'abantu bandika. Uwiteka akongera akagira ati: بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. ahubwo iyi ni Korani yubahitse yanditse ku rubaho rurinzwe. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. ahubwo iyi ni Korani yubahitse yanditse ku rubaho rurinzwe. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. ahubwo iyi ni Korani yubahitse yanditse ku rubaho rurinzwe. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 85 umurongo wa 21 kugeza ku murongo wa 22. Nyagasani akongera akagira ati: ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. nta kibi cyagera ku isi cyangwa ngo kibagereho kitanditswe mu gitabo kirinzwe mbere y'uko tukibeshaho. Mu by'ukuri byo kuri Allahu Nyagasani biroroshye. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 57 umurongo wa 22. Nyagasani akongera akagira ati: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. ni nawe ufite imfunguzo z'ibitagaragara kandi ntawe uzizi uretse we wenyine, kandi azi ibiri imusozi no mu nyanja, ndetse nta n'ikibabi gihanuka usibye ko aba akizi. Nta mbuto iri mu mwijima wo mu butaka, nta kibisi cyangwa icyumye usibye ko cyavuzwe mu gitabo gisobanutse. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 6 umurongo wa 59. Intumwa y'Imana Muhammad Imana imuha amahoro n'imigisha yaravuze iti:
ikintu cya mbere Allahu Nyagasani yaremye ni ikaramu. Nuko amaze kuyirema arayibwira ati, andika. Ikaramu irasubiza iti, nandika iki Nyagasani wanjye? Nyagasani arayibwira ati, andika amageno ya buri kintu cyose kugeza ku isaha ya nyuma. Iyo mvugo tuyisanga mu gitabo cya Abi Dawudi. Allah subhanahu wa ta'ala ikintu cya mbere yaremye ni ikaramu. Nyagasani arayibwira ati, andika igeno rya buri kintu icyo ari cyo cyose, uko ibintu bizabaho, uko bizakurikirana, buri kimwe kizabaho cyose kiranditse. Cyanditse hehe? Ku rubaho rurinzwe. Noneho umuntu yakwibaza ati, ese urwo rubaho rwanditseho imibereho ya buri kimwe, imibereho ya buri wese, imibereho y'inyamaswa, imibereho y'abamarayika, imibereho ya buri kantu gatoya na kanini, icyo gitabo kingana iki? Ni igitabo kirenze ubwenge bwa muntu. Icyo ni cyo kiremwa cya mbere Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yaremye. Nyuma y'uko ibintu byose bimaze kwandikwa kuri rwa rubaho rurinzwe, ikintu cya mbere Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yaremye ni arushi, ni intebe ye ya cyami. Iyo ntebe ihambaye y'ubwami bw'Imana tuyisoma muri Korani ntagatifu mu masura atandukanye, nk'uko Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala agira ati, Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Nyir'impuhwe uganje hejuru ya Arusha ariyo ntebe ye y'icyubahiro. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Nyir'impuhwe uganje hejuru ya Arusha ariyo ntebe ye y'icyubahiro. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Nyir'impuhwe uganje hejuru ya Arusha ariyo ntebe ye y'icyubahiro. Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Nta yindi Mana iriho ikwiye gusengwa by'ukuri uretse we wenyine. Afite amazina meza kandi matagatifu. Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Nta yindi Mana iriho ikwiye gusengwa by'ukuri uretse we wenyine. Afite amazina meza kandi matagatifu. Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Nta yindi Mana iriho ikwiye gusengwa by'ukuri uretse we wenyine. Afite amazina meza kandi matagatifu. Iyi mirongo tumaze kubona muri surate Twaha, isura ya 20, iratugaragariza ko Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aganje ku ntebe ye y'icyubahiro, ari hejuru ya byose. No kuba rero ari hejuru ya byose kuko niwe wabiremye, arangwa n'ibisingizo bitagatifu. Mu bisingizo bitagatifu bye hari ibyo dusanga muri Korani ntagatifu, aho Nyagasani agira ati, هو الله الذي لا إله إلا هو
عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. ni Allahu, nta yindi mana ibaho itari we, umuremyi w'ibitagaragara ndetse n'ibigaragara, ni nyirimpuhwe nyirimbabazi. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. ni Allahu, nta yindi mana ibaho itari we, umwami, umutagatifu, umuziranenge, umwishingizi, umugenzuzi, umunyacyubahiro uhebuje, umunyembaraga bihebuje, ukwiye ikuzo. Ubutagatifu ni ubwa Allahu, ntaho ahuriye n'ibyo bamubangikanya nabyo. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ni Allahu, umuremyi, umuhanzi, utanga ishusho, afite amazina meza kandi matagatifu. Ibiri mu birere n'isi biramusingiza, kandi ni umunyacyubahiro uhebuje, nyir'ubugenge buhambaye. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 59, umurongo wa 22 kugeza ku murongo wa 24. Nanone mu isura ya 57 ku murongo waho wa 4 haragira hati: هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. niwe waremye ibirere n'isi mu minsi 6, hanyuma aganza hejuru ya arushi yariyo ntebe ye y'icyubahiro, azi ibyinjira mu butaka n'ibibusohokamo, ibimanuka mu kirere ndetse n'ibikizamukamo, kandi abari kumwe namwe aho muri hose, kandi Allahu n'ubona bihebuje ibyo mukora. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 57 ku murongo wa 4. Arushi cyangwa intebe y'icyubahiro y'Uwiteka nicyo kiremwa kiruta ibindi byose mu bunini, nk'uko tuza kubireba mu mvugo z'intumwa y'Imana Muhammadi, Imana imuha amahoro n'imigisha. Nyagasani nanone atugaragariza ko arushiye intebe ye y'icyubahiro iteretse hejuru y'inyanja ntagatifu. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 11 ku murongo waho wa 7, aho Uwiteka agira ati: وهو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام وكان عرشه على الماء. ni nawe waremye ibirere n'isi mu minsi 6, kandi arushi yariyo ntebe ye y'icyubahiro yari hejuru y'amazi. وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
kandi arushi yari yo ntebe ye y'icyubahiro yari hejuru y'amazi. Ibyo byose yabikoze kugira ngo abagerageze, bityo agaragaze muri mwe abarusha abandi ibikorwa byiza. وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا. kandi arushi yari yo ntebe ye y'icyubahiro yari hejuru y'amazi. Ibyo byose yabikoze kugira ngo abagerageze, bityo agaragaze muri mwe abarusha abandi ibikorwa byiza. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 11 umurongo wa 7. Ikiremwa cya kane kandi nacyo gihambaye ni kurusiyu. Kurusiyu ni iki? Naho Nyagasani akandagiza ibirenge bye bitagatifu mu buryo bwe kandi mu cyubahiro cye. Iyo kurusiyu nayo ni ikiremwa gihambaye nk'uko tubisanga muri ayatu kurusiyi muri surate Bakara aya ya 255 aho Uwiteka agira ati: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Allahu niwe Mana y'ukuri, nta yindi Mana ikwiye gusengwa by'ukuri uretse we. Uhoraho nyir'ubuzima bwuzuye buzira inenge, uwigize akanabeshaho ibiriho byose, ntafatwa no guhunyiza habe n'ibitotsi. Ibiri mu birere n'ibiri mu isi byose ni ibye. Ninde wagira uwo avuganira imbere y'uretse ku burenganzira bwe? Azi ibyabayeho ku isi n'ibizabaho ku mperuka, kandi nta n'icyo bamenya mu bumenyi bwe uretse icyo ashaka. Aho akandagiye hakwiye ibirere n'isi, kandi ntananizwa no kubirinda. Ni nawe uw'ikirenga uhambaye. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. aho akandagiye hakwiye ibirere n'isi, kandi ntananizwa no kubirinda. Ni nawe uw'ikirenga uhambaye. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. aho akandagiye hakwiye ibirere n'isi, kandi ntananizwa no kubirinda. Ni nawe uw'ikirenga uhambaye. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 2 umurongo wa 255. Ikiremwa cya gatanu mu biremwa bihambaye Nyagasani yaremye ni Sidratul Muntaha, igiti kigaragaza urubibi ntarengwa ugana kuri arushi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuri ya ntebe ye y'icyubahiro. Iyi Sidratul Muntaha ni igiti cy'igitangaza
gihambaye nk'uko tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 53 uhereye ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 16. Uwiteka aragira ati: Bismillahirrahmanirrahim. ku izina rya Allahu nyirimpuhwe nyirimbabazi. والنجم إذا هوى Ndahiye inyenyeri igihe irenga. ما ضل صاحبكم وما غوى K'uyu mugenzi wanyu Muhammad atigeze ayoba ndetse atigeze anateshuka ku nzira y'ukuri. وما ينطق عن الهوى Nta nubwo avuga ashingiye ku marangamutima ye. إن هو إلا وحي يوحى Ahubwo ibyo avuga n'ibyo ahishurirwa. علمه شديد القوى Yigishijwe iyi Korani n'umunyembaraga cyane marayika Jiburilu. ذو مرة فاستوى Ufite ububasha kandi utagira inenge, wagaragariye intumwa Muhammad mu ishusho ye y'ukuri. وهو بالأفق الأعلى Ubwo marayika Jiburilu yari mu kirere cyo hejuru. ثم دنا فتدلى Nuko yegera intumwa Muhammad maze aramanuka akomeza kuyegera. فكان قاب قوسين أو أدنى Yamwegereye mu ntera ingana n'iri hagati y'amahembe abiri y'umuheto cyangwa bugufi kurushaho. فأوحى إلى عبده ما أوحى Nuko Nyagasani ahishurira umugaragu we Muhammad ibyo yagombaga kumuhishurira abinyujije kuri marayika Jiburilu. ما كذب الفؤاد ما رأى Umutima wa Muhammad ntiwigeze ubeshya ku byo yabonye. أفتمارونه على ما يرى None se muramugisha impaka ku byo yabonye ubwo yazamukaga mu ijuru rya 7. ولقد رآه نزلة أخرى Kandi rwose Muhammad yaramubonye marayika Jiburilu ubwo yazamukaga ku yindi nshuro. عند سدرة المنتهى Ubwo yari kuri Sidratul Muntaha, igiti cya nyuma ntarengwa. عند سدرة المنتهى Ubwo yari kuri Sidratul Muntaha, igiti cya nyuma ntarengwa. عند سدرة المنتهى Ubwo yari kuri Sidratul Muntaha, igiti cya nyuma ntarengwa. عندها جنة المأوى Ni naho hari ubuturo bw'ijuru ry'abemeramana. إذ يغشى السدرة ما يغشى Ubwo icyo giti cyatwikirwaga n'ibyagitwikiriye. ما زاغ البصر وما طغى Indoro y'intumwa y'Imana ntiyigeze itana cyangwa ngo irengere imbibi yari yashyiriweho. Ikiremwa cya 6 mu biremwa bihambaye bya Nyagasani ni umusigiti uri mu ijuru bita Baitul Mamur. Ni umusigiti uhambaye bita Baitul Mamur. Uwo musigiti nk'uko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yawuvuze, winjirwamo n'abamarayika 70,000 ku munsi. Nyagasani aragira ati: Bismillahirrahmanirrahim. Ku izina rya Allahu nyirimpuhwe nyirimbabazi. والطور وكتاب مسطور في رق منشور
والبيت المعمور والبيت المعمور والبيت المعمور. ndahiye umusozi wa Tura ari wo musozi wa Sinayi n'igitabo cyanditse ari cyo Korani ku mpapuro zikozwe mu ruhu rusukuye ruramburwa kugira ngo gisomwe, n'ingoro yo mu ijuru ihora isurwa n'abamarayika. والبيت المعمور n'ingoro yo mu ijuru ihora isurwa n'abamarayika. والبيت المعمور n'ingoro yo mu ijuru ihora isurwa n'abamarayika. Ikiremwa gihambaye cya karindwi Nyagasani yaremye ni ibirere birindwi n'isi. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 57 ku murongo waho wa 4. Nyagasani aragira ati: هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. niwe waremye ibirere n'isi mu minsi 6, hanyuma aganza hejuru ya arushi yariyo ntebe ye y'icyubahiro, azi ibyinjira mu butaka n'ibibusohokamo, ibimanuka mu kirere ndetse n'ibikizamukamo, kandi aba ari kumwe namwe aho muri hose, kandi Allahu n'ubona bihebuje ibyo mukora. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 57 ku murongo wa 4. قل أئنكم لتكفرون بالذي خلق الأرض في يومين وتجعلون له أندادا ذلك رب العالمين. Vuga yewe Muhammad uti: ese mu by'ukuri murahakana uwaremye isi mu minsi 2 ndetse mukamubangikanya n'ibigirwamana? Uwo ni we Nyagasani w'ibiremwa byose. وجعل فيها رواسي من فوقها وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في 4 أيام سواء للسائلين. Yayishimangiyeho imisozi ku buso bwayo ndetse anayiha imigisha, anayigena ibitunga ibinyabuzima biyiriho mu minsi n'inganiyo uteranije. Icyo ni cyo gisubizo ku babaza iby'iremwa ryayo. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. hanyuma yerekeza ku kirere mu gihe cyari umwotsi, maze arakibwira cyo n'isi agira ati: nimuze mwembi ku bushake cyangwa ku gahato. Nuko birasubiza biti: tuje turabumvira. فقضاهن 7 سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. Nuko cya kirera cy'iteka ryo kukiremamo ibirere 7 mu minsi 2, maze ahishurira buri kirere inshingano zacyo, kandi ikirere cyegereye isi twagitakishije amatara, anakirinda kuvogerwa n'amashitani.
uko ni ukugena kwa Allahu Nyagasani, umunyacyubahiro bihebuje, umumenyi uhebuje. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 41 umurongo wa 9 kugeza ku wa 12. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. Niwe waremye ibirere 7 bihekeranye, ntushobora kubona ibitandukanye mu byo Allahu Nyirimpuhwe yaremye. Ngaho ngera wubura amaso maze urebe, ese hari inenge ubona? Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 67 umurongo wa 3. Ikiremwa cya 8 gitangaje cya Allahu Nyagasani ni Al-Jannah, ni ijuru ryuje inema. Nyagasani aragira ati: عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. ubwo yari kuri Sidratul Muntaha, ni ukuvuga igiti cya nyuma ntarengwa, ni naho hari ubuturo bw'ijuru ry'abemeramana. عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. ubwo yari kuri Sidratul Muntaha, ni ukuvuga igiti cya nyuma ntarengwa, ni naho hari ubuturo bw'ijuru ry'abemeramana. عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. ubwo yari kuri Sidratul Muntaha, ni ukuvuga igiti cya nyuma ntarengwa, ni naho hari ubuturo bw'ijuru ry'abemeramana. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 53 umurongo wa 14 kugeza ku murongo wa 15. Al-Jannatu cyangwa ijuru ni ubusitani Imana yateguriye abemeramana, ba bandi bayisengaga batayibangikanya na kimwe kandi bakubahiriza n'amategeko yayo. Ubwo busitani abemeramana bazabubamo ubuziraherezo. Ijuru rero ni ikiremwa gihambaye cyane, kuko ubwiza bwaryo ni ntagereranywa. Allahu subhanahu wa ta'ala yarisezeranyije ba bandi bamwemera bagakora n'ibikorwa byiza. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. Imiterere y'ijuru ryasezeranyijwe abatinyamana nuko ritembamo imigezi y'amazi adahindura impumuro n'uburyohe, n'imigezi y'amata atajya ahindura uburyohe, n'imigezi y'inzoga ziryoheye abanywi kandi zidasindisha, ndetse n'imigezi y'ubuki busukuye, kandi bateganyirijwemo buri bwoko bw'imbuto ndetse no kubabarirwa na Nyagasani wabo.
ese abo bameze kimwe nk'abazaba mu muriro ubuziraherezo, bahabwa amazi yatuye abacagagura amara. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu, isura ya 47, umurongo wa 15. Ijuru ni ikiremwa gihambaye cyane. Ijuru ni ikiremwa gihambaye cyane. Ijuru ni ikiremwa gihambaye cyane. Ikiremwa cya 10 mu biremwa Imana yaremye bihambaye kandi bitangaje ni Anaru, ni umuriro wa Jahanama. Nyagasani aragira ati: وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. Unavuge yewe Muhammad uti: uku ni ukuri guturutse kwa Nyagasani wanyu, bityo uzashaka azemere n'uzashaka azahakane. Mu by'ukuri twateguriye abahakanya umuriro, bazaba bagoswe n'ibirimi byawo, kandi nibatabaza basaba icyo kunywa, bazahabwa amazi yatuye nk'umushongi w'icyuma uzabatwika uburanga. Kizaba ari ikinyobwa kibi n'ubuturo bubi. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu, mu isura ya 18, umurongo wa 29. Nyagasani akongera akagira ati: لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. Mumenye ko abantu bo mu muriro n'abantu bo mu ijuru badahwanye. Abantu bo mu ijuru nibo bazegukana intsinzi. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu, mu isura ya 59, umurongo wa 20. Ikiremwa cya 10 mu biremwa bihambaye Imana yaremye ni abamarayika. Abamarayika ni ibiremwa bihambaye byahawe inshingano zigiye zitandukanye. Nyagasani aragira ati: الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. Ishimwe n'ikuzo byuzuye bikwiye Allahu, umuhanzi w'ibirere n'isi. We wagize abamarayika intumwa zifite amababa 2, 3 cyangwa 4. Yongera ibyo ashaka mu byo arema. Mu by'ukuri Allahu n'ushobora byose. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu, mu isura ya 35, umurongo wa 1. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع
يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ishimwe n'ikuzo byuzuye bikwiye Allahu, umuhanzi w'ibirere n'isi. We wagize abamarayika intumwa zifite amababa abiri, atatu cyangwa ane. Yongera ibyo ashaka mu byo arema. Mu by'ukuri Allahu n'ushobora byose. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 35 umurongo wa mbere. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ishimwe n'ikuzo byuzuye bikwiye Allahu, umuhanzi w'ibirere n'isi. We wagize abamarayika intumwa zifite amababa abiri, atatu cyangwa ane. Yongera ibyo ashaka mu byo arema. Mu by'ukuri Allahu n'ushobora byose. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 35 umurongo wa mbere. Abamarayika ni ibiremwa by'Imana byinshi kandi bahawe inshingano zigiye zitandukanye. Inyigisho zirebana n'abamarayika zigomba kuba umwihariko. Tukareba amoko yabo ndetse n'inshingano bagiye bahabwa. Ikiremwa cya 11 mu biremwa bihambaye bya Allahu Nyagasani ni amajini. Naho ikiremwa cya 12 mu biremwa bihambaye ni ikiremwa muntu. Nyagasani aragira ati: خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. Allahu yaremye umuntu mu itaka ryumye ukomangaho rikarangira nk'ibikoresho bibumbye mu ibumba. Anarema amajini mu birimi by'umuriro. None se yemwe bantu namwe majini ni iyihe mu ngabire za Nyagasani wanyu mwembi muhakana? خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. Allahu yaremye umuntu mu itaka ryumye ukomangaho rikarangira nk'ibikoresho bibumbye mu ibumba. Anarema amajini mu birimi by'umuriro. None se yemwe bantu namwe majini ni iyihe mu ngabire za Nyagasani wanyu mwembi muhakana? خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان.
Allahu yaremye umuntu mu itaka ryumye ukomangaho rikarangira nk'ibikoresho bibumbye mu ibumba, anarema amajini mu birimi by'umuriro. None se yemwe bantu namwe majini ni iyihe mu ngabire za Nyagasani wanyu mwembi muhakana? Ibi biremwa byose bihambaye kandi birenze ubwenge bwacu, igihe Nyagasani yabiremaga ntabwo yigeze ahura n'umunaniro cyangwa se uburuhe. Nyagasani aragira ati: وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي 6 أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوبٍ. Rwose twaremye ibirere n'isi n'ibiri hagati yabyo mu minsi 6, kandi ntitwagize umunaniro. وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي 6 أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوبٍ. Rwose twaremye ibirere n'isi n'ibiri hagati yabyo mu minsi 6, kandi ntitwagize umunaniro. وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي 6 أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوبٍ. Rwose twaremye ibirere n'isi n'ibiri hagati yabyo mu minsi 6, kandi ntitwagize umunaniro. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 50, umurongo wa 38. Ibi byose rero Nyagasani yaremye, yabiremye kubera impamvu runaka. Nyagasani aragira ati: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Ese mukeka ko twabaremye dukina nta mpamvu, kandi mwibwira ko mutazagarurwa iwacu? Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 23, umurongo w'115. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Mu by'ukuri mu kuremwa kw'ibirere n'isi no gusimburana kw'ijoro n'amanywa harimo ibimenyetso ku banyabwenge. Ba bandi basingiza Allahu Nyagasani, baba bahagaze, bicaye cyangwa baryamye, bakanatekereza ku iremwa ry'ibirere n'isi bagira bati: Nyagasani wacu, ibi ntiwabiremye nta mpamvu, ubutagatifu ni ubwawe, ngaho turinde ibihano by'umuriro. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 3, umurongo w'190 kugeza ku 191. Iyi niyo mpamvu ya mbere yatumye Imana irema abantu n'amajini. Nyagasani aragira ati: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Kandi nta kindi naremeye amajini n'abantu bitari ukugira ngo bangaragire,
simbakeneyeho amafunguro ndetse nta n'ubwo mbakeneyeho ko bangaburira. Mu by'ukuri Allahu niwe utanga amafunguro, nyir'imbaraga ukomeye bihebuje. Ayo magambo tuyasanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 51 umurongo wa 56 kugeza ku murongo wa 58. Impamvu ya kabiri, Uwiteka Nyagasani yaturemye kugira ngo tube abakhalifa be hano ku isi, abasigire be, nk'uko tubisanga muri Korani ntagatifu aho Uwiteka agira ati: وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Unibuke yewe Muhammad ubwo Nyagasani wawe yabwiraga abamarayika ati: mu by'ukuri ngiye gushyira umusigire ku isi. Nuko abamarayika baravuga bati: ese urayishyiraho uzayikoreraho ubwangiza akanamena amaraso, kandi tw'abamarayika tugusingiza tukanagushimira ndetse tukanagutagatifuza. Nuko Nyagasani arabasubiza ati: mu by'ukuri nge nzi ibyo mutazi. Impamvu ya gatatu yatumye Nyagasani aturema ni ukugira ngo atugerageze muri ubu buzima bwa hano ku isi, nk'uko tubisanga muri Korani ntagatifu aho Uwiteka agira ati: إِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا. mu by'ukuri biri ku isi twabigize umutako wayo kugira ngo tubagerageze, maze tugaragaza abarusha abandi gukora ibikorwa byiza, kandi mu by'ukuri biyiriho tuzabigira umuyonga n'imbuga nsa. Aya magambo tuyasanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 18 umurongo wa 7 kugeza ku murongo wa 8. Nanone Nyagasani akagira ati: الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. niwe waremye urupfu n'ubuzima kugira ngo abagerageze, hanyuma amenye ukora ibikorwa byiza kurusha abandi muri mwe, kandi ni umunyacyubahiro uhebuje ubabarira ibyaha. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 67 umurongo wa 2. Nyagasani akongera akagira ati: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. buri wese azasogongera ku rupfu, kandi tuzabagerageresha ibibi n'ibyiza, ndetse iwacu niho muzagarurwa. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 21 umurongo wa 35. Impamvu ya kane yatumye Nyagasani aturema ni ukugira ngo tuzabeho ubuziraherezo. Bamwe mu nema zo mu ijuru, nk'uko twabonye ko ijuru ari ikiremwa gihambaye,
abandi mu muriro wa Jahannama, nk'uko twabonye mu nyigisho ko umuriro ari ikiremwa nacyo gihambaye. Nyagasani aragira ati: وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير. uko twahishuriye intumwa zakubanjirije yewe Muhamadi, ni nako twaguhishuriye Korani iri mu rurimi rw'Icyarabu, kugira ngo uburire abatuye mu murwa mukuru n'abari mu nkengero zawo, kandi unaburire abantu ibihano by'umunsi w'ikoraniro udashidikanywaho, ubwo itsinda rimwe rizaba riri mu ijuru, irindi riri mu muriro ugurumana. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 42 umurongo wa 7. Ikiremwa muntu cyangwa amajini bifite uburenganzira mu kwemera Imana cyangwa kuyihakana. Nanone ikiremwa muntu cyangwa amajini bafite uburenganzira mu kugaragira icyo bashatse. Nanone bihabwa uburenganzira bwo gukora icyo bishatse. Ariko nanone ibyo biremwa bigomba kuzirikana ko hari uwabishyizeho kandi bizabazwa inshingano byahawe. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. Unavuge yewe Muhammad uti: uku ni ukuri guturutse kwa Nyagasani wanyu, bityo uzashaka azemere n'uzashaka azahakane. Mu by'ukuri twateguriye abahakanyi umuriro, kandi bazaba bagoswe n'ibirimi byawo, kandi nibatabaza basaba icyo kunywa, bazahabwa amazi yatuye nk'umushongi w'icyuma. Uwo mushongi uzabatwika uburanga, kizaba ari ikinyobwa kibi n'ubuturo bubi. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 18 umurongo wa 29. Uburenganzira bwa kabiri abantu n'amajini bahawe ni ukugaragira ibyo ushaka, ugasenga icyo ushaka, nk'uko Nyagasani abitubwira muri Korani aho agira ati: فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. ngaho nimugaragira ibyo mushaka bitari we. Uvuga uti: mu by'ukuri abanyagihombo ku munsi w'imperuka ni ba bandi bazaba bariyoretse ubwabo ndetse bakoreka n'imiryango yabo. Rwose icyo kizaba ari igihombo kigaragara.
ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 39 umurongo wa 15. Uburenganzira bwa gatatu cyangwa se ubwigenge bwa gatatu ikiremwa muntu cyahawe ni ukwigenga mu bikorwa. Ibyo tubisoma muri Korani ntagatifu mu isura ya 41 umurongo wa 40. Uwiteka aragira ati: innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alayna afaman yulqa fi an-nari khayrun am man ya'ti aminan yawma al-qiyamah i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Mu by'ukuri abagoreka amagambo yacu ntitubayobewe. Ese wa wundi uzajugunywa mu muriro niwe uzaba uri mwiza kurusha wa wundi uzaza atekanye ku munsi w'imperuka? Ngaho nimukora ibyo mushaka. Mu by'ukuri Allahu niwe ubona bihebuje ibyo mukora. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 41 umurongo wa 40. Kandi nanone mu gukora ibyo dushaka, mu kugaragira ibyo dushaka, mu kwemera Imana cyangwa se kuyihakana, tujye tuzirikana yuko Nyagasani atarangaye ku byo abantu n'amajini bakora. Nyagasani aragira ati: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Kandi ntugakeke na rimwe ko Allahu atitaye ku by'inkozi z'ibibi zikora, ahubwo arabarindiriza kugeza ku munsi bazaturumbura amaso. Ibyo tubisoma muri Korani ntagatifu mu isura ya 14 umurongo wa 42. ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Buri muryango wigometse ufite igihe ntarengwa cyo kugerwaho n'ibihano. Iyo icyo gihe cyabo kigeze, ntibarindirizwa na gato cyangwa ngo bihutishwe mbere yacyo. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 7 umurongo wa 34. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Mumenye ko ubuzima bw'isi nta kindi buri cyuretse kuba umukino, kwinezeza, imitako,
kwiyemera hagati yanyu ndetse no kwiratana imitungo n'abana. Ibyo bigereranywa nk'ibimera bishimisha abahinzi nyuma yo kubona imvura, hanyuma yabura bikuma ukabona bibaye umuhondo, nuko byamara kumagara bigahinduka utuvungukira. Ariko ku munsi w'imperuka hazaba ibihano bikomeye ku bahakanyi, ndetse n'imbabazi no kwishimirwa na Allah ku bemeramana. Kandi ubuzima bw'isi ntacyo buri cyo uretse kuba umunezero w'akanya gato ushukana. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 57 ku murongo wa 20. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله n'umukunzi w'aba bandi bemeye, abakura mu mwijima baganisha mu rumuri. Naho ba bandi bahakanya abakunzi babo n'ibigirwamana, bibakura mu rumuri bibaganisha mu mwijima. Abo ni abantu bo mu muriro bazawubamo ubuziraherezo. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 2 umurongo wa 257. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. uvuga uti nyagasani mwami nyir'ubwami, ugabira ubwami uwo ushaka, ukananyaga ubwami uwo ushaka, wubahisha uwo ushaka, ukanasuzuguza uwo ushaka. Ibyiza biri mu kuboko kwawe, mu by'ukuri ni wowe ushobora byose. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 3 umurongo wa 26. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا
آياتي ورسلي هزوا بسم الله الرحمن الرحيم Ku izina rya Allahu nyirimpuhwe nyirimbabazi. قل هو الله أحد Vuga yewe Muhammad uti, we ni Allahu Imana imwe rukumbi. الله الصمد Allahu wishingikirizwa. لم يلد ولم يولد Ntiyabyaye kandi ntiyanabyawe. ولم يكن له كفوا أحد Ndetse nta na kimwe ahwanye nacyo. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura y'112 umurongo wa mbere kugeza ku wa 4. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب. Yemwe bantu, mwahawe urugero ngaho nimurutega amatwi. Mu by'ukuri byo mugaragira bitari Allahu ntibishobora kurema n'isazi kabone n'iyo byayiteraniraho. Kandi n'iyo iyo sazi yagira ikibyambura, ntibyashobora kukisubiza. Bityo usaba n'usabwa bose ni abanyantege nke. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura ya 22 umurongo wa 73. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. Kandi rwose ababangikanyamana ntabwo bahaye Allahu icyubahiro kimukwiye. No ku munsi w'imperuka ibiri mu isi byose bizaba biri mu kuboko kwe mu gipfunsi kimwe. Ndetse n'ibirere byose bizazingazingirwa mu kuboko kwe kw'iburyo. Ubutagatifu n'ubwe kandi ntaho ahuriye n'ibyo bamubangikanya nabyo. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. Kandi rwose ababangikanyamana ntabwo bahaye Allahu icyubahiro kimukwiye. No ku munsi w'imperuka ibiri mu isi byose bizaba biri mu kuboko kwe mu gipfunsi kimwe. Ndetse n'ibirere byose bizazingazingirwa mu kuboko kwe kw'iburyo. Ubutagatifu n'ubwe kandi ntaho ahuriye n'ibyo bamubangikanya nabyo. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. Kandi rwose ababangikanyamana ntabwo bahaye Allahu icyubahiro kimukwiye. No ku munsi w'imperuka ibiri mu isi byose bizaba biri mu kuboko kwe mu gipfunsi kimwe.
ndetse n'ibirere byose bizazingazingirwa mu kuboko kwe kw'iburyo. Ubutagatifu n'ubwe kandi ntaho ahuriye n'ibyo bamubangikanya nabyo. Ibyo tubisanga muri Korani ntagatifu mu isura